Shalom, shalom, bene data. Ndabasuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo muri uyu mwanya. Iyi ni isaha yawe y'agaciro. Kaze mu isaha y'agaciro. Ndagushimiye wewe tugiranye igihe kuri ikiganiro. Wabaye umwizerwa tugitangira kugeza uyu munsi. Cyane cyane muri uku kwezi twatangiye kwa mbere. None uyu munsi ni isaha y'agaciro ya nyuma y'ukwezi kwa mbere. Ndagira ngo ngushimire kubabashije kuba umwizerwa mu gukurikirana gahunda yacu kandi ukanadusengera ndetse udushyigikira muri byose. Dushyigikira mu bitekerezo, dushyigikira mu masengesho, udushyigikira no mu bifatika. Sinzi icyo twavuga gusa Imana iguha umugisha. Nkomeza no kubibutsa ngo mujye mudusengera igihe cyose kugira ngo tukomeze tubone icyo tubaha kivuye ku Mana. Ntabwo biba bitworoheye kubera intambara nyinshi, kubera ibibazo byinshi, ariko iyo mudusengeye ndetse mugasenga muvuga mu mazina yacu, bigera ku Mana nayo ikadusukaho imbabazi zayo, ubuntu bwayo n'imbaraga zayo. Urakoze cyane ku masengesho yawe. Imana ikomeze ikugirire neza. Mbere yuko dutangira, ndagira ngo mbanze senge dukomeza mu isaha y'agaciro. Uwiteka Mana ikomeye, Uwiteka Mana y'ubuntu, Uwiteka Mana y'imbaraga, ndasaba muri uyu mwanya udasanzwe utugirire neza Mana, uvugane natwe, tuganirize muri byose. Reka umwuka wawe wera, reka imbaraga zawe, reka ububasha bwawe bikomeze bidutwikire. Muri iyi saha y'agaciro umbe kuvuga Mwami mbiheshejwe n'ububasha bwawe. Usige kugira ngo ngaburire abantu, mpa abantu igaburo ryuzuye rivuye iwawe. Abaryumva nabo ribagwe neza mu mibiri yabo, mu mitima yabo. Ndagushima ko utwumvishe mu izina rya Yesu. Amen. Ijambo turi buganireho ni ijambo rivuga ngo igicaniro cy'umuhamya, cyangwa se igicaniro gihamya, gishyizweho nk'igihamya. Kambyite igicaniro cy'umuhamya. Mwibuke ko muri uku kwezi turimo, kwa mbere turangiza uyu munsi hamwe namwe, turi mu kwezi k'ubusabane bwacu n'Imana. Ubusabane bwacu n'Imana, hari byinshi bituma tugirana ubusabane n'Imana. Muri byinshi bituma tugirana ubusabane n'Imana, kuko twabivuze mu minsi ishize, hari ukwiyegurira Imana. Iyo wiyeguriye umuntu ugirana ubusabane nawe, natwe nuko iyo twiyegura Imana tugirana ubusabane nayo. Ikindi ni ukwiyeza, gutoranywa, ukezwa kuba umurimo runaka. Iyo werejwe umurimo runaka ugendeye mu kwera, ugirana ubusabane n'Imana. Icya gatatu twavuzeho ni ukuba umuganura, kwifura, umuganura w'Imana, kwiha Imana nk'uwa mbere, kwiha Imana mu bya mbere byose. Ikintu cyose ugiye gukora ugatanga umuganura ku Mana, nawe ubuzima bwawe ukaba umuganura ku Mana. Ibi ni ibigaragaza ko uri mu busabane n'Imana. Uyu munsi rero icyo ngagi kuganira ni igicaniro cy'umuhamya, gituma nacyo tuba mu busabane n'Imana, cyangwa cyerekana ko dufite ubusabane n'Imana. Reka dusome iri jambo rigufi n'umurongo umwe muri Yoshua 22 ku murongo wa 34. Reka dusome. Nuko Abarubeni n'Abagadi bahimba icyo gicaniro Edi, risobanurwa ngo ni umuhamya wo muri twe yuko Uwiteka ari yo Mana. Reka nkwibutse inkuru gatoya uko byagenze.
Abisirayeli bavuye mu Giputa berekeje inzira yo mu nyanja itukura bayivamo bijya mu butayu igihe kiragira babuvamo bageze rero hakurya bazagera mu gihugu cya Kanani bahasanga urwuri rwinshi cyane batarambuka Yorodani heza hatoshye hari ubwatsi bwiza mwibuke ko abantu bari aborozi kandi bari baratahanye inka zabo intama zabo amasho yabo rero baraza bene Rubeni na bene Gadi n'igice kimwe cy'inzu ya Manase begera Mose baramubwira ati Mose Ikanani ni heza pe turajyayo ariko twebwe turashaka gusigara hakurya ya Yorodani ntitwambuke kuko twabonye urwuri twabonye ahantu inka zacu zirisha kandi ni igihugu kinini cyiza none tubabarire twe gukomeza tugenda ngo dusige igihugu kandi kirimo urwuri Mose arababwira ati ariko Isirayeli turi umuntu umwe kandi twese tugomba kwambuka tukarwana niki gituma mukora ibyo bintu baramubwira ati turabyumvishe icyo tugusezeranyije niki turarahiye n'abana bacu n'abagore bacu n'ibyacu byacu byose ko tutazasiganira bene data ahubwo tuzabana nabo kugeza nabo bahinduye Ikanani bakahafata atariko tuzasiga inga zacu aha tuhasige n'abagore n'abana twebwe abagabo b'intambara twambuke hakurya kutuzagaruka ari uko igihugu bamaze kugifata twagihinduye Mose aravuga ati niba ari byo muzabafasha ndabyemeye nuko icyo gihugu gisigara hirya gisigara cyitwa icyo kwa Rubeni na Gade na Manase nicyo gihugu kigereyade usasoma muri Bibiliya aho bavuga ngo igereyade aho niho Eliya yavaga witushibe avuye igereyade akajya muri Isirayeli kuvugana na Isirayeli nuko kwa rukwambuka gusa Yorodani ugakomeza uyu munsi ni mu gihugu cya Yorodaniya uyu munsi nuko igihe cyarageze rero barya Abisirayeli barajyanya n'abakwa Rubeni Gadi na Manase bajya kubafata kubafasha gufata igihugu igihugu baragifata kandi igihugu baragihindura baragije gutsinda bamaze buri muntu amaze kubona gakondo ye buri muryango wa Isirayeli umaze guhabwa igice cye babwiye bene wabo bati mutureke rero dusubireyo twari twaraje kubafasha reka dusubire hariya hakurya iwacu bati rwose ntacyo mutakoze nimugende nuko bene Rubeni bene Gadi bene Manase ba igice cyo kwa Manase basubiyeyo muri Isirayeli bari bafite ahantu hamwe bagomba gusengera hitwa Gishilo Ishiro muribuka ko ariho habaga umutambyi Eli kandi muribuka ko ari naho umwana Samuel yakuriye akavara umuhanuzi ukomeye aho rero Abisirayeli bavuga hirya no hino rimwe mu mwaka cyangwa se biterwa n'igihe babyifuje bagahurira Ishiro gusenga bagashima muribuka ko ari cyo gihe Elimeleki na Penina na Hana nabo bagiye ngo bagendaga buri mwaka donc Shiro niyo yari centre cyangwa se nibo bwari ubuturo Isirayeli yasengeragamo mbere yuko Yerusalemu habaho ku Yerusalemu haje nyuma Salomo abona kuba ku rusengero ariko igihe cyose cy'ihema ry'Imana rikibaho bataruba ku rusengero ryabagahe Ishiro nuko abo kwa Rubeni abo kwa Gadi n'igice cyo kwa Manase baravuga ati ariko si twebwe niki kizerekana ko dufatanyije na bene data niki kizerekana ko Uwiteka ari yo mana yacu abandi baje gusenga Ishilo twe kubora twambuka iyo Yorodani tugenda iriya ni kure ariko niki kimenyetso niki gihamya kizahamiriza abantu ko tugikunda Imana dufatanyije nayo kuko biroroshya abantu kuvuga ngo bari baba hakurya Yorodani ntibacyita ku Mana bari andi bakinasenga bari andi bakinakunda n'Imana izo biroroshya abantu kubivuga ariko se twabigenza gute kweri donc urumva ko ibyo nibyo muzukuri navuga
byari bihangayikishije cyane kuko bishoboke ko abantu batangiye kubakira urubanza ngo bariya baraguye bari andi bagisenga abo tutabona ishiro abo tutabona hano bari hehe ibyo rero byagombaga navuga ko byagomba gusubiza abantu inyuma bacira abandi imanza aba kwa Rubeni ni ngabo babyumvishe na kwa Gadi baravuga tereka dushire ibimenyetso bifatika bigaragaza ko tugisenga Imana niko kwigira inama yo kubaka rero iki gicaniro cyangwa se kubaka uyu munara kuri icyo gicaniro bubatse bacita Edi Edi bisobanura ngo ni umuhamya wo muri twe yuko witeka ariyo mana ati ibi abana bacu bazaza ndetse nabo duturanye bagomba kumenya ko uwiteka ariyo mana yacu iki rero bamaze kwikora kugishyiraho iki gicaniro ntabwo byoroshye ntibyoroshye kubera iki amakuru y'impuha yaragiye agera ishiro mu Bisirayeli bati mwamenye bene bacu bavuye ku mana noneho biremeye igicaniro basigaye bacaniraho imibavu bagahashitani bagasenga izindi mana Abisirayeli babyumvishe bavuze inuru baraboroga ati ye baba we abo ni bene data tuvukana abo nibo bakoze ibyo bose bahurishe baravuze ngo tujye kubatera tubarwanye tubice dukuri kizira muri Isirayeli kuko basuzuguye imana yacu yadukuye mu Egiputa izo nguri z'impuha zirashyuha zishyusha abagabo abasirikare baraza bose bahurira ishiro ko bagomba gutera bene Rubeni no kwa Gadi ariko mu bagabo bamwe baravuga atari ko mbere y'uko dutera bene wacu tubanje tumenye koko dukore iperereza ryibitse tumenye ko ari byo bafasha abagabo barabohereje babakuru n'abatambyi bamwe bagiye kure bagezeyo bene Rubeni barabahamagara barababwira tumva iki gicaniro twagishyizeho kugira ngo kizabe umuhamya wo muri twe yuko uwiteka ariyo mana nta mibavu tugicaniraho nta mpfizi tuzibagi tukibagiraho nta kindi icyo ari cyo cyose ni ikintu twashyizeho gusa kigihamya cyereka abantu ko tugikunda Imana abandi batiye ndibyo ati rwose mutubabarire twari twiteguye kuza kubatera no kubica none Imana itubabare kandi tutabare ku migambi mibi kwakoze kandi kumpuha twari twumvise uko niko Abisirayeli basubiye babwira bene wabo ati yo twari tugiye kwikora mu nda twica bene data ku makuru gusa y'ibinyoma atarayukuri nuko bene Rubeni bakira batyo kandi bemeza bagenzi babo ko mu by'ukuri ari igicaniro kigaragaza cyereka abantu ko bakiri kumwe n'Imana ahubwo barabishima ndetse basezerana neza iyi nkuru rero iratwereka ubusabane bwacu n'Imana hari igihe dusabana n'Imana twiherereye ibyo abandi badashobora kumenya ugasenga wenyine ukiriza mu ibanga ukabyuka mu gice ku ibanga ugasenga ucecetse abantu ntibabimenye abatabireba rero bashobora kuvuga ngo uriya yaraguye cyangwa se uriya ntagisenga uko niko abantu babitekereza kubera iki kuko mu by'ukuri ubusabane bwacu ni hagati yacu n'Imana ntabwo ari rusange ni imibanire yacu yo mu ibanga uko dusenga Imana twiherereye rero hari icyatuma rero tugaragaza ko dukorana n'Imana kuko hari igihe abantu batamenya ibiri mu ibanga bagashaka kubona ibigaragara hanze kuko Isirayeli yaciriye urubanza bene se ko batagisenga Imana bituma bene se bashyiraho ikintu kigaragaza ko bayisenga kibibereka zarabafashije bituma bamenya ko turi bari kumwe natwe nuko uburyo tubana n'Imana uburyo tuyumvira uburyo tuyiyegurira uburyo dusenga n'uburyo tuyiha ni byiza cyane kandi ibyo bizwi natwe bikamenywa n'Imana ariko hari ubundi buryo nanone abantu bakagombye nabo kubimenya kubera iki abantu n'utumana duto kandi icyo abantu batamenye biha icyabo bashaka kumenya iyo abantu batabwiwe biha inkuru bashaka kumenya iyo abantu utabasobanuriye biha ibisobanuro
uko niko umuntu ateye umuntu yishakira makuru akayahimba mu mutwe akayayemeza ko kutamuhaya makuru uwo ni umuntu ni nako natwe tugomba kumenya gukora muri ibi bishya kugira ngo abantu bamenye koko twakishijwe abantu bamenye koko turi mu mana hari ibifatika ayizo nita igicaniro cy'umuhamya bigomba gukorwa kugira ngo abantu babibone icyo gihamya icyo gifatika kizatuma abantu bamenya ko turi mu busabane n'Imana n'abantu bakomeye muri Bibiliya nabo bagiye babyerekana Abrahamu yarabyerekanye igihe yari kumwe n'umwami n'umwami Abimelech yerekanye ko ari uw'Imana igihe yamusengeye indwara zigakiriwe ariko atarabikora icyo Abimelech kuzi icyo yakoze yaje mutwara n'umugore ariko akubiswe n'indwara yitabaza Abrahamu aramusengera arakira amenya ko ari kumwe n'Imana buke yaraza ati dukorane isezerano namenye kuri kumwe n'Imana Imana yawe itazangirira nabi nawe utazangirira nabi n'abana bacu batazagirirana nabi icyo cyari gihamya cyagaragazaga ko ari kumwe n'Imana hari ibintu rero bikere wahanze k'ibimenyetso bituma abantu bamenya ko uri kumwe n'Imana abantu bamenya ko uri uw'Imana atari ibyo bazagukoresha ibintu bitari byo cyangwa se bazagushira mu mafuti yabo ariko nibamenya aho uhagaze kubera ibyo bimenyetso bereka bazatinya kubikubwira uko waba uhagaranye n'umuntu uterekana ibimenyetso nawe ubyerekana cyangwa ibihamya siko babaha ibyo bifuza gukora bavuga ngo uriya nta nasenga mwihera akayoga ariko uyu muramenye arasenga mu muhamazi bonyine we wabivuga kuko ari ikintu waberetse ko wowe utari umusinzi ibyo bihamya rero ibyo ndimo nifuza kuvugana nawe ibyo nibyo byitwa igicaniro cy'umuhamya Danieli na Dawudi baba yabagabo bakoreze uburyo butangaje bari bafite akazi kenshi kandi bari abami ariko uburyo babanye n'Imana uburyo bakoranye n'Imana uburyo bagendanye n'Imana byari bitangaje Dawidi yasengaga gatatu ku munsi kugira ngo ubusabane bwe n'Imana bugumeho yasengaga mu gitondo agasenga ku manywa agasenga ku mugoroba ibi mu by'ukuri byatumye n'abantu babana babimenya ubwoko bwe bwa Isiraeli bwari buzi ko Dawudi ari umuntu uramya ari umusenzi ntibamubarizaga mu basinzi ngo bamubarize mu bajura bari bazi ni mu rusengero nubwo ari umwami yari afitanye ubusabane n'Imana cyane cyane uburyo yakoreshaga umwanya we byari bitangaje ibyegera bya Dawidi byari bizi ko mu gitondo bidasangira nawe ifunguro rya mu gitondo ahubwo byari bizi ko ajya kwiherera agasenga igihe cyo kumanywa igihe abantu bataha bakajya gufungura bari bazi ko badasangira na Dawidi bari bazi ko Dawidi ari mu cyumba cye ari masenga mu mugoroba igihe abantu baza gushengera ibwami ndetse bagasangira ifunguro ry'umugoroba abantu bari bazi ko Dawidi ari bo bari kumwe n'Imana ye icyo gihe rero ntibirirwaga bigora kubera iki yari yarabibabwiye muri Zaburi ya 55 ku murongo wa 18 Bibiliya iravuga ngo uyu ni Dawidi uvuga ngo nimugoroba mu gitondo no ku manywa y'ihangu nzajya nganyira Imana niho ngo nayizumva ijwi ryanjye umva bari babizi ko asenga mu gitondo ku manywa na nimugoroba ese amasaha yawe waba uyakoresha gute igihe cyawe waba ugikoresha ute Dawidi ndatekereza ko yari afite akazi kenshi kundusha no kukurusha yari umwami yategezwa gukemura ibibazo by'ibwami iby'intambara iby'inzara iby'imanza ibintu byose ariko yafataga gatatu ku munsi agasenga ndizera ko nawe ugiye gushyiraho icyo gihamya cyerekana ko ufitanye ubusabane n'Imana utabyereka gusa Imana ubyereke n'abantu kuko natwe turabikeneye kumenya ko koko ugirana ubusabane n'Imana undi muntu nawe ni Danieli muzi ko Danieli yagambaniwe cyane agambanirwa n'abantu kubera iki
bamubonaga senga gatatu ku munsi baravuga ko uyu muntu amasengesha atugoye abantu baba babazwa nibitari byabo abantu baba babazwa nuko umuntu asenga ko umuntu ngo ah ngo ayo masengesho yabaranje na di kucya babara kucyari ntumubwiye ngo dusengane ntumubwiye ngo yirize ntumubwiye ngo soma ni wowe ubikora ariko bikamurye umva ikintu ubusabane bw'Imana natwe burya abantu ariko bagomba kubimenya bakamenya bo turi bo barabimenye rero bamenye yasengera amasaha asengera none bajya ku mwami kuko bari bazi ku mwami akunda Daniel baramubwira ngo mwami twese abagabo bibwami twahisemo ko nta wundi muntu uzasenga ikindi kintu cyose muri iki gihugu kumara iminsi 30 atari wowe dusenze ati none bidusinyire kuko amategeko ya made n'abapesa avuga atavuguruzwa ko niko byagenze umwami urumva umwana w'umuntu nawe bagiye kumusenga mu gihugu akubita usinyatire ariko nakamenye ko bashaka arinde ari Daniel inshuti ye pole sana nuko Daniel bashaka ko muteranye n'umwami Daniel ntiyigeze ahungabana muri we yakomeje gukora ibyo yakoraga babagabo baraza rero bamusanga arimo asenga baravuga ngo wow turagufasha bamuzana imbere y'umwami ati dore wa mu Daniel imana mwami uwe ni we wenyine muri iki gihugu cyose wisha amategeko ya Medina na Perisi byabaye ngombwa ku mwami aheba Daniel bajya kumuta mu rwobo rw'intare ariko kubwo igitangaza cy'Imana kuko Daniel yari afitanye ubusabane n'Imana yasanze n'intare nazo zifitanye ubusabane n'Imana kuko niyo yaziremye ntizari buryo umuntu usabana n'Imana iyo usabana n'Imana ugira ubusabane n'Imana haba mu muriro haba mu mazi haba mu ntare haba mu mbogo Imana irahakurindira kuko ibyo ni ibyaremwe n'Imana amen rero iri tegeko ryari tegeko rikomeye uburyo ritavuguruzwa kandi na Daniel nawe ntiyakitse intege ngo avuge ngo yo bavuze ngo ntitugasenga ikindi kintu uretse Imana reka mbireke da oya yari yaramenyereye Imana ni nk'umuntu wamenyereye gukora siporo iyo yiretse arababara ni nk'umuntu wamenyereye kuvuga iyo atavuze ararwara ni nk'umuntu wamenyereye kwiruka iyo atirutse yumva inkingo zimurye donc ugakamenyere ko yariwe n'Imana ko imubuza rero ntizari bushoboke Bibiliya iravuga muri Daniel 6:11 ngo maze Daniel yumvise ko urwandiko rwashyizweho ukuboko ngo ajya iwe kandi amadirisha y'inzu ye yarakinguye yerekeye i Yerusalemu akomeza kujya pfukama gatatu mu munsi asenga Imana ye ngo akayishimira ngo nk'uko yarasanzwe agenza ntabwo ari ibi byatumye avuga ngo reka niyongera amasengesho niko yarabayeho kuko yarasanzwe agenza ndizera ko nawe mu bibazo mu bihe byiza mu ngorane mu bisubizo uzakomeza ugenza uko wabigenzaga ubusabane bwawe nima ibi rero byari igihamya cyari igicaniro cy'umuhamya bari bamuziho amasaha babimenye gute nuko abantu bakoranaga babonaga agiye muri pause bakabona agiye warasenze ku kazi agasenga bavuga ati uyu muntu arakabije bari bamuzi icyo cyari ikintu gihamya ubusabane bwacu n'Imana ntibugomba kuba ahantu hiherereye gusa bugomba no kugaragarira abatagufite bakamenya ko Imana yacu ari Imana y'ukuri kandi ari Imana twemeye kuko iyo utaremera gupfira icyo wizeye uba utakizeye iyo utaremera kuzira icyo waharaniye uba utagiharanira uvugisha akanwa ku mutima bitarimo rero umuntu kukubwira ngo reka Imana ugahita uyireka nuko utigeze uyibara nayo ahubwo wabeshaga abantu ariko mu ibwina mudakorana ariko umuntu wamenyeranye n'Imana nubwo abantu bamubuza wakomeza ariwe umuririmbyi yaravuze ngo nge ndi umukristo wo mu mutima umukristo wo mu mutima afite Imana akorana n'Imana asabana n'Imana agendana n'Imana amen rero ibyo tugaragaza hanze ni bito cyane ku byo dufite imbere mu Mana urugero ubona inzu ukayibona yazamutse wayitegereza ukabona ari umutamenwa ari inzu ndende
ariko buryo bajuwa yubatse yakubwira ko yayihereye kuzimu buri iriya nzu iri ahandi kuzimu hataboneka iriya nzu yishwe kure cyane kugira ngo bashe kuzamuka igere mu kirere iba yaramanutse kuzimu gusumba hariya niko natwe bimeze abantu batubona gusa hanze bakavuga ngo uriya afite amavuta uriya arasenga uriya aririmba neza uriya akunda Imana ariko ntibazi uko wimbye ubusabane n'Imana uko umeze abantu babona uri mutoya hanze ariko imbere uri munini wari wabonikiwe kiba mu mazi tubona gusa urwara cyangwa se tubona kiriya kibuye ariko nditumenye ubunini bwihishe mu mazi nayo mpamvu ubwato bugenda bugakubita byabuye bukamenagurika nawe kuvuga ngo kari akabuye niko kamenaguye ubwato ubwato ati bwamenaguwe n'akabuye ko hejuru kaboneka bwamenaguwe n'ikitaboneka kiri munsi niko abantu bari mu mana bafite ubusabane n'Imana bamere bafite ubuzima bwimbitse muri bo bafite bari mu nyanja y'urukundo rwa Yesu aho bakorera bakomeza bamanurira imizi yawe ariko ukabona gusa hejuru ukaba wamusuzugura cyangwa ukaba wabimutinyira ariko utazi ubunini n'ubugari afite muri Yesu ndagusaba ngo wimbe cyane ubusabane bwawe hanyuma no hanze ugaragare hanze hazagaragara iki igicaniro cy'umuhamya ahataboneka hazagaragara iki hazagaragara ubunini bw'ubuhamya ufite kuri wowe n'Imana amen mu by'ukuri ubuzima bwacu bw'imbere bushishwe mu nyanja y'urukundo rw'Imana nyamara ibikorwa byacu bikagaragara hanze abantu bakabibona nk'uko ba Rubeni n'abagadi bubatse igicaniro bakacyita icy'umuhamya aricyo Edi cyagaragazaga kikereka abaturanyi babo n'abana babo bazaza uburyo bagiranye ubusabane n'Imana n'uburyo bufitanye ni nako natwe muri ibi bihe tugomba gushyira igicaniro cy'umuhamya abantu bagomba kutubona bakavuga ngo uzuriya kwa kijijwe uzuriya kwa afitanye ubusabane n'Imana ibyo nubikora uzabukoze ikintu kinini muri iki gihe cyo kuvangirwa twebwe nk'abana b'umucyo tugomba kwamamaza ukwizera kwacu tukakuvuga abantu bakakubona kandi bakakumenya tugomba gukoresha ibifatika kugira ngo abantu bamenye ko turi mu busabane n'Imana iyo mvuga ugicaniro cy'ubuhamya mba mvuga imirimo yawe igaragara hanze abantu babona kandi ubereka ariko ibereka ko mu by'ukuri uri kumwe n'Imana mu by'ukuri igicaniro cy'umuhamya ni ubuhamya bwawe bwo hanze abantu babona ingero zimwe zatwereka ko uri umukristo cyangwa utariwe cyangwa ufitanye ubusabane n'Imana cyangwa udafitanye nabo ko kujya guterana ku rusengero buri cyumweru ndetse no mu mibyizi abantu babona ko kuko we yarakijijwe kuko ni igicaniro cy'umuhamya gifatika gusenga no kwiyiriza nibigaragaza gusoma no gutwara bibiliya yawe buri munsi abantu benshi batinya kwerekana bibiliya batinya no kubwira abandi ko bakijijwe ariko ni umuhamya tugomba kwerekana kugira imirongo yo muri bibiliya imanitse muri biro yawe mu nzu yawe umuntu yinjira agasanga mu nzu haranditse ngo nge n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka uwo ni umuhamya ni igicaniro cy'umuhamya frigo yawe bayikingura bagasanga nta kayoga karimo harimo amazi n'utuji bazavuga ati iyi frigo irakijijwe uwo ni umuhamya ugaragaza telefone yawe imodoka yawe ikaba irimo indirimbo z'Imana hatari mu miziki zise abantu nibibona bazabona ko ukijijwe mwene data ni byinshi cyane uko wambara uko ugenda kuvuga ni umuhamya utuga wamiriza ese witeguye kubaka igicaniro cy'ubuhamya witeguye kubaka ubuhamya bwawe witeguye guhamya Yesu nka Petero Simoni yaravuze ngo uri Kristo umwana w'Imana ihoraho Matayo 15:16 ndagira ngo ngusabire nawe ubwo buhamya bugire Mana ndasabira mwene data umugisha umwe ubuhamya muri ibi bihe agomba guhamiriza abantu no kubwira abantu agira igicaniro cy'umuhamya kimuranga ko ari umwana w'Imana urakoze kubyumvishe kandi usubije mu izina rya Yesu amen.